Turabasuhuje kandi tubifuriza ibihe byiza mu mwese dukomeje kubana muri gahunda za Patches TV muri kumwe na Louise Nganyira. Ni televiziyo mumaze kumenyera ibafasha mu rugendo rwo kwitagatifuza, ariko no mu zindi gahunda z'ubuzima ni ngombwa ko muzigiramo uruhare mukazisobanukirwa kugira ngo mukomeze kugenda mwaguka muri byose. Mu kiganiro sigasira ubuzima cya none rero tugiye kugaruka ku buzima bwo mu mutwe, ariko tureba ingaruka COVID-19 yaba yaragize ku buzima bwo mu mutwe. Uyu munsi turi kumwe rero na Dr. Nyirahabineza Anita, akaba akuriye itsinda rishinzwe guhangana n'icyorezo cya COVID-19 mu bitaro by'indwara zo mu mutwe Indera cyangwa se Karayesi Indera. Tukaba rero tumuhaye ikaze Dr. Anita, tugira ngo mu gutangira tudatinze atubwire iyo tuvuze ijambo ubuzima bwo mu mutwe umuntu dukurikiye yumva iki. Murakoze cyane, murakoze kunyakira muri iki kiganiro. Nkuko wari ubimbajije, iyo tuvuze ubuzima bwo mu mutwe, ubuzima bwo mu mutwe ni imibereho myiza ijyanye n'ibitekerezo by'umuntu, igaragarira mu myitwarire no mu mikorere no mu migenzereze y'umuntu. Aho ngaho rero niho tuvuga ngo ubuzima bwo mu mutwe bumeze neza cyangwa se bumeze nabi, tugendeye kuri ya mitekerereze cyangwa se imikorere y'umuntu turi imbere. Hanyuma se ubuzima bwo mu mutwe, mbere yuko tuvuga ku cyorezo cya COVID-19 kibasiye isi n'u Rwanda, mbere yuko tujya kureba ku ngaruka zacyo ku buzima bwo mu mutwe, ubusanzwe muri rusange ni iki gishobora guhungabanya ubuzima bwo mu mutwe? Ibintu bishobora guhungabanya ubuzima bwo mu mutwe ni byinshi cyane. Harimo ibintu umuntu ahura nabyo mu buzima, ibyo ni bimwe cyane bishobora guhungabanya ubuzima bwo mu mutwe. Ikindi gishobora kugira ingaruka ku buzima bwo mu mutwe, hari icyo twakwita heredite cyangwa se uburyo umuntu we akoze, aho hahandi ashobora guhura n'ikibazo gisanzwe cyo mu buzima, ariko kubera ko afite intege nke muri ya marangamutima yiwe, ugasanga bimuteje kuba yagira uburwayi bwo mu mutwe cyangwa se ikibazo cy'uburwayi bwo mu mutwe. Abantu rero badukurikiye baribaza bati, ese noneho iki cyorezo cya COVID-19 cyaba gihurira he n'ubuzima bwo mu mutwe, ko twateruye tuvuga ngo tugiye kuvuga ku ngaruka z'ubuzima bwo mu mutwe biturutse ku cyorezo cyangwa se ingaruka za COVID-19 ku buzima bwo mu mutwe. Ese iki cyorezo tuzi ko gifata mu buryo bumeze nk'ubwa gripe, cyaba nacyo kigira ingaruka ku buzima bwo mu mutwe? Icyo kibazo ni cyiza cyane, kubera yuko ubwacyo ni icyorezo cya COVID-19. Icyorezo ubwacyo ni ikintu kiba kije gitunguranye, giteye abantu ubwoba. Ngira ngo twese turabizi uburyo iki cyorezo cyagiye kiza, tucyumvira ahantu kure, mu bihugu bya kure, abantu bari gupfa, abantu barembye. Ubwabyo kumva icyo kintu ni indwara nshyashya abantu batazi bagomba, ese turayitwaraho gute? Icyo kintu ubwacyo cy'uko ari gishyashya gishobora gutuma abantu bamwe na bamwe bahungabana mu buzima bwabo bwo mu mutwe, mu bijyanye n'imitekerereze, mu bijyanye n'ibyumviro byabo, aho kumva yuko abantu batangira kwibaza, ese ndakora iki? Ese igihugu cyacu bizagenda gute? Ese imiti izaboneka? Ese urukingo ruzaboneka? Ibyo bibazo byonyine kubyibaza bishobora gutuma umuntu agira guhangayika, akabura amahoro. Ibyo byose ni bya bimenyetso bigaragaza yuko ubuzima bwo mu mutwe buri guhungabana. Rero ni muri ubwo buryo icyorezo cya COVID-19 kigira ingaruka ku buzima bwo mu mutwe. Hari n'ibindi bintu byinshi bitandukanye, nk'urugero kuri igihe cyageze tukajya muri confinement, abantu bamwe bakajya muri za quarantaine, abantu badahura, abantu badasurana, kubona umuntu yamusanzwe muhoberana utabasha kumuhobera. Ibyo nabyo ni ibintu bituma habaho imihindagurikire y'uburyo abantu bari basanzwe babayeho mu buryo butunguranye, bigatuma abantu bamwe bareyajisa mu buryo butandukanye, aho umuntu ashobora gupfusha akabura abamutabara byari bikenewe. Umuntu ushobora kugira ibirori akabibamo wenyine, yashakaga inshuti n'abavandimwe ko babisangira. Ibyo byose noneho bigatuma n'abantu bamwe bihugiraho, ugasanga umuntu ari wenyine, ameze nk'uwabaye wenyine. Ibyo nabyo ni ibintu bishobora gutuma abantu bagira ikibazo cy'ubuzima bwo mu mutwe.
ikindi kintu wenda gishobora kuba ingaruka aho icyorezo cya covid gihura n'ubuzima bwo mu mutwe, aho usanga abantu batari basanzwe babana bahura amasaha amwe n'amwe, basigaye babana umunota ku wundi, bikaba byatuma no kubamera nk'aho babangamiranye, umwe atangira kubona ibindi ku muntu atari asanzwe abona. Ibyo bigatuma hari ibintu bimwe na bimwe nk'imirwano mu ngo cyane cyane ishobora guteza ikibazo. Hari ibintu byinshi cyane iki cyorezo bitewe n'imihindagurikire n'uburyo cyaje gitunguranye, n'uburyo indwara yaje itazwi, hagomba gufatwa ingamba, nta muti uriho, nta rukingo. Ibyo byose bigatuma abantu babitekereza mu buryo bitandukanye, bikaba byatuma bahungabana mu buzima bwabo bwo mu mutwe. Tugarutse cyangwa tugiye mu bijyanye n'ubuzima busanzwe, mu buzima bufatika, mu bitaro by'Indera, cyane ko ukuriye itsinda rishinzwe guhangana n'iki cyorezo mu bitaro bya Caraes Ndera, ese mwaba koko mwarabonye ingero zifatika z'abantu bagiye bapika amakrize cyangwa se abantu bagira ibibazo bijyanye no mu mutwe biturutse kuri iki cyorezo? Icyo tugomba kumenya ni uko nko mu bihe by'ibyorezo nk'ibi ngibi, nk'uko nabimaze kubivuga, muri rusange abantu bose bamera nk'abahungabanye, kugira ngo nta muntu uwo ari we wese utarigeze amera nk'ugira ubwoba avuga ati ubu naba ndwaye covid. Wakumva umuntu runaka mwigeze muhura yakubwira ati nagiye kwipimisha, nawe ugatangira wumva yuko watangiye no kugira ibimenyetso by'uburwayi. Ibyo deja ni ibintu biri ku bantu bose muri rusange, ariko twaba dufite abantu baba bari ibyo bintu biba ku bantu rusange babyakira mu buryo butandukanye. Rero nkatwe twasanze abarwayi bari basanzwe bafite ikibazo cy'uburwayi bwo mu mutwe byarabahungabanyije cyane, bikaba byaragiye bituma n'imibare y'abarwayi dusanzwe dufite yaragiye yiyongera, mu kuba baragira amakrize yaragiye yiyongera cyane. Ubu ngubu amakrize yabaye menshi, ariko amenshi muri yo usanga ari babandi twe dusanzwe dufite bafite uburwayi bwo mu mutwe. Ibintu bikaba byagiye bibitera, bikaba byaragiye bitandukana, aho usanga swate kuba harabayeho gufunga abantu badasohoka, bigatuma atabasha kubona uburyo ajya gufata imiti. Icyo ni ikibazo kimwe cyagiye kibaho. Ikindi wenda no kwihanganira bya bintu, kumva yuko ari wenyine atabasha gusohoka ngo abone inshuti ziwe babandi bahuraga. Umuntu ushobora no kugira ibyago, yabura umuntu abantu bamutabara, kumva ari wenyine muri bya byago yagize, bikaba byatuma ashobora kurushaho kujya yagira crise. Ibyo rero ni ibintu bifatika twagiye tubona bigaragaza yuko imibare y'uburwayi bwo mu mutwe cyane cyane ku bari basanzwe bafite icyo kibazo yiyongereye. Uretse ku bari bafite icyo kibazo kijyanye n'ubuzima bwo mu mutwe, wenda dukunze kuvuga ngo ni abantu baba ari vulnerable, nyine asanzwe arwaye ariko wenda akajya gutya koroherwa, nyuma wenda kongera agapika crise. Ku bantu basanzwe batari bafite ikibazo, hari abo mwigeze mwakira nabo mubona bagize ikibazo cyo mu mutwe biturutse kuri covid? Cyane rwose birahari, n'imibare y'abantu bashyashya twakira nayo yariyongereye ugereranyije n'ibindi bihe, aho usanga muri kamere y'umuntu n'uburwayi bwo mu mutwe kugira ngo buze haba hari imbarutso y'ikintu runaka. Hari umuntu ushobora kurwara bikaba imbarutso, undi yabyara bikaba imbarutso. Hari n'abantu rero icyorezo cya covid cyabaye imbarutso y'uko uburwayi bwabo bwo mu mutwe bugaragara. Tukaba tubona nabyo imibare y'abantu bashyashya baza bagana serivisi zacu bitewe na bimwe twagiye tuvuga haruguru byagiye biba ingaruka za covid. Ibyo bintu nabyo bigatuma ubwabo bagira amakrize, wenda ikaba ari crise ya mbere. Ibyo byo nabyo twagiye tubibona mu bitaro by'iwacu Caraes. Umuntu akibaza ati se icyorezo cya covid ngira ngo si cyo cyorezo u Rwanda rugize, nubwo ari cyo cyorezo cyahungabanyije isi, hari ibindi byorezo bigenda bibaho. Ese ibi byorezo byose bibayeho niko bigira ingaruka ku buzima bwo mu mutwe, cyangwa by'umwihariko iyi covid yaje ifite akarusho? Byombi birashoboka, byombi nibyo. Ni ukuvuga n'ibindi byorezo nabyo byatera ingaruka ku buzima bwo mu mutwe, kuko muri rusange abaturage bose muri rusange barahungabana.
ariko nabwo by'umwihariko covid yagize ingaruka nyinshi mu bigaragara kubera yuko nicyo cyorezo kibayeho aho ubuvuzi bw'uburwayi bwo mu mutwe bwatangiye kumera nk'aho bwumvikana kuko twavuga ko mbere ibyorezo byarazaga ariko kuko abantu batabisobanukirwaga nk'umuntu wagize agahinda abantu bakabifata nk'ibisanzwe agahinda mbere ntabwo kari kazwi ko ari uburwayi bwo mu mutwe cyangwa se no kwigunga nabyo ugasanga bitumye abantu bamwe bigunga no kwiyahura rimwe na rimwe hari abantu bagiye biyahura ariko ntibigaragazwe ko ari uburwayi bwo mu mutwe ibindi wenda tuvuge bushyamirane mu miryango nabyo ni ikibazo cyo guhungabana ko mu mutwe ni ibintu byagiye nabyo bigaragara mbere mu bindi byorezo ariko kuko ubuvuzi bw'uburwayi bwo mu mutwe butari bwagateye imbere ntago ibyo bintu byagaragaraga kuko ari ihungabana ubu ngubu rero biragaragara kuko ubuvuzi bwo mu burwayi bwo mu mutwe abantu benshi bagiye batangira kubusobanukirwa bakumva yuko iki kintu ari ikibazo ubu rero ngira ngo icyorezo ubona mu Rwanda nubwo tutavuga ngo cyaracitse ariko ubona hari ukuntu kigenda kigabanyukana ugereranyije no mu minsi ishize aho twabonaga batubwira bati abantu 200 bagaragaye ubwandu ese mu bitaro byanyu bimeze gute biri kugabanuka biracyari ku rugero ruteye inkeke bimeze gute imibare y'abandura covid yaragabanutse muri rusange mu gihugu ariko mu bitaro byacu twebwe kubijyanye n'uburyo twakira abarwayi tugenda tubona uko imibare igenda igabanuka n'igihe gitambuka abantu bafite uburwayi bwo mu mutwe bagenda biyongera kubera iki mu gihe icyorezo cyari kiriho gikase abantu bagerageje kumera nk'aho barwana n'icyo kintu hagati aho ngaho bakaba abantu bagiye muri guma mu rugo abandi baracyagerageza kurwana nabyo buhoro ariko ubu ngubu nibwo abantu noneho bari kumera nk'aho batangiye kwitekerezaho basubira inyuma noneho bagasanga hari ikibazo gihari ku buryo ubu ngubu imibare iri kugenda isa n'iyongera abarwayi bari kujya baba benshi buri munsi yaba bakera cyangwa se n'abashyashya kubera bya bibazo byo mu mutwe ubu ngubu abantu bari kujya batangira kubyivuza ingendo zarafunguwe abantu bari kubasha kugenda abatari bafite uburyo bwo kugenda moyen financier nabo bari kugerageza kuba babona uburyo baza bakajya baza ku buryo abantu bari kuza ariko biri kugaragara yuko abenshi baba baranatinze no kuza kwivuza kubera imbogamizi baba baragiye bahura nabyo mu gihe bya covid uko covid iri kugabanuka twebwe abarwayi bo mu mutwe bari kugenda biyongera ubwo bariyongera kubera yuko icyo kintu bavugaga cy'ingendo zafungutse cyangwa se kubera ko bari kugenda biyumva nabo ubwabo bakumva ko batameze neza cyangwa se hari izindi mpamvu zituma biyongera ni ya ndwara nubwo iri kugenda ishira wenda mu bigaragara tubona ariko mu muntu mw'imbere za ngaruka yamuteye akaba aribwo wabyuma ngo nko gusohora ibyiyumviro mu by'umuntu ibyo bintu nabivuga mu buryo nka bubiri cyangwa butatu ubwa mbere ikintu cyabisobanura nuko nk'abarwayi bamwe na bamwe babagiye baba nk'abahagarika imiti kubera ingendo zitakundaga kubera yuko ingendo zahenze cyane bigatuma bamara igihe kinini mu rugo bataza no gufata imiti ubu ngubu rero bari kwiyongera ubwo ni ku barwayi basanzwe bafite ikibazo ikindi mu buryo bwa kabiri bya bibazo twagiye tuvuga kuguma mu rugo kwitekerezaho cyane kubura akazi abantu benshi bagiye babura akazi bituma bitekerezaho cyane kubura ambiance kwa kuntu abantu bahura n'iki ugasanga umuntu abaye nkaho yihugiyeho ubwe muri uko kwihugiraho ugasanga agiye nko mu biyobyabwenge mu nzu gukoresha inzoga cyane ibyo bintu rero mbere abantu bibabaho ntibahite ko bigaragara yuko ari ikibazo bikazagaragara ko ari ikibazo nyuma ubu rero niyo mpamvu n'imibare kwiyongera kuko ubu nibwo abantu bari kujya bakwitekerezaho cyangwa abo babana bakabareba kuvuga bati no nyamara no muntu atangiye gukoresha inzoga cyane afite ikibazo bamuganiriza kuko bakumva afite ikibazo
Ni ikiganiro sigasira ubuzima kuri Pacis TV, televiziyo ya Kiliziya Gatolika, cyane ko buriya n'ibitaro by'Indera ni ibitaro bya Kiliziya Gatolika. Ntabwo dutangira rero nababwiye yuko iki kiganiro kiri no gukorwa mu rwego rwo kuzirikana ku munsi mpuzamahanga wahariwe kwita ku buzima bwo mu mutwe. Umunsi ufite insanganyamatsiko igira iti twite ku buzima bwo mu mutwe, dufasha abarwayi kugera kuri serivisi z'ubuzima. Turi kumwe rero na Dr Anita ukora mu bitaro by'Indera, Caraes Indera, akaba akuriye itsinda rishinzwe guhangana n'iki cyorezo cya COVID-19. Anita rero nanone ingarutse kuri iyi nsanganyamatsiko ivuga iti dufasha abarwayi kugera kuri serivisi z'ubuzima. Ese iyo murebye nyine iyi ngaruka ya mbere wakomeje kutubwira y'abantu bashobora kuba batarafashe imiti neza muri cya gihe cyaguma mu rugo, uyu munsi bakaba bari gusohoka kubera ko noneho transport abantu bari kugenda, ni gute rero mufasha cyangwa se ingamba wenda mufite no mu gihe kizaza, kuko nubwo tuvuga ngo iki cyorezo kiragiye, hari igihe hashobora kuza ikindi, cyangwa se tukongera tukabona umubare munini nk'uko abayobozi bari kubikangurira abantu bati mwe kwirara, ntabwo covid yagiye, mushobora mu kanya gatoya kubona imibare izamutse. Mwebwe nk'ibitaro by'indwara zo mu mutwe Indera, aho turi kureba ko iyi ndwara ishobora kuba yaragize ingaruka ku buzima bwo mu mutwe, ni ingamba ki mufite kugira ngo n'iki cyorezo cyongeye kuzamuka cyangwa hakaza ikindi, mube mwiteguye gufasha abantu kugera kuri serivisi z'ubuzima nk'uko iyi nsanganyamatsiko bivuga? Ni ibintu twatangiye gukoraho, urumva icyorezo cyaje gitunguranye, kizana ingamba zisa n'izitunguranye ku bantu bose, ariko hari ikintu twatangiye gukoraho dusa naho tugerageza kwegereza imiti ku barwayi, ku buryo mu gihe hariho guma mu rugo yari ku bantu bose, icyo gihe twageragezaga gukorana n'ibitaro byo mu ntara, bakaza bagatwara imiti ya bamwe mu barwayi tubashije kumenya bariyo, bakazagerayo noneho bakayifatira ku bitaro byabo, abandi tukaboherezayo bagafata imiti ku bitaro byo mu ntara baba basanzwe bafite, kugira ngo byibuze muri icyo gihe babashe kubona imiti. Ariko urumva n'ibintu byari bitunguranye, abantu benshi ntabwo bari babizi, ku buryo nyine niyo mpamvu hagiye haboneka abarwayi bamwe na bamwe batagiye babasha kuza gufata imiti yabo, yaba aho ngaho ku bitaro byo mu ntara twoherezaga imiti, cyangwa se ku bitaro byacu bya Caraes Indera. Ubu rero gahunda iriho ni niyo kugerageza gukora amashyirahamwe y'abarwayi, kugira ngo niyo habaye kwegereza imiti abarwayi, byibuze nabo bahanahana amakuru mu mirenge bagiye barimo, bayitanga ku buryo nabo ubwabo baba bahageze. Tugana ku musozo rero, ndatekereza ndagira ngo ugire icyo ubwira abantu badukurikiye. Hari abantu bashobora kuba kuko nabo baragize ingaruka z'iyi ndwara ku buzima bwo mu mutwe, ariko akaba yibereye mu rugo akirwana nabyo, avuga ati reka ndumva ndi muzima, ariko mu kandi kanya kumva ntameze neza. Ndagira ngo ugire icyo ubwira abantu badukurikiye, ashobora kuba wenda yihugiyeho kubera ko wenda yatakaje akazi, kubera yuko wenda umugabo atari gukora, kubera abona ubuzima bumeze nabi. Ese uwo muntu uri mu rugo ukirwanya avuga ati ndumva ariko ntarwaye, ndumva, kugira ngo atazagira ingaruka zo gutinda kuza kwa muganga, akaza amazi yararenze inkombe, ese aba bantu urababwira iki badukurikiye? Ariko nawe wibaza atari ko ubu ntago nanjye iyi ndwara yaba yarangizeho ingaruka, ubu covid ntago yaba yarampungabanyije, aba bantu urababwira iki? Murakoze. Uburwayi bwo mu mutwe nk'uko nabivuze ni ibijyanye n'imitekerereze n'ubuzima bwiza bw'ibijyanye n'imitekerereze bugaragarira mu mikorere no mu migenzereze y'umuntu. Rero akenshi iyo abantu bumvise uburwayi bwo mu mutwe, ibitaro by'Indera, abantu bahita kumva yuko umuntu yasaze. Ari naho umuntu ashobora kwibaza ati njyewe ntabwo nasaze, ntabwo najya Indera. Ariko icyo tugomba kumva ni ukubanza kwiyumva twebwe ubwacu, tukiyumva twebwe ubwacu. Wakumva hari ikintu umuntu ashidikanyaho, wanahera no ku bitaro
bikwegereye wera no ku masantere de sante. Amasantere de sante hagiye harimo abaganga baganiriza abo twita abapsikologe cyangwa se abakansera mu buryo busanzwe. Ushobora kugenda ugasanga uwo muganga akaba yagufasha. Iyo bigeze ku rwego bimurenze akohereza ku bitaro by'akarere uherereyemo, nabo bakagufasha. Haba hari abanasi, hari abadogiteri, haba hari n'abo bakansera naho ubwaho, ku buryo iyo naho bikurenze nibwo bajya bakohereza indera. Ariko ntidutegereze yuko bizarengerana kugira ngo tujye gushaka ubufasha kwa muganga. Izo nzego zose zagiye zishyirwaho kugira ngo mu baturage twese tubashe guhabwa serivisi nziza, tunafata neza ubuzima bwacu bwo mu mutwe. Kuko umuntu nk'urugero, umuntu wageze mu gahinda gakabije ntabwo abasha gutekereza kuri ejo hazaza. Ibintu byose biba byabaye bibi, nta byishimo agira, nta poroje ashobora gukora. Kandi kugira ngo umuntu abeho neza agomba kwishima, afite ibitekerezo biri gukora neza. Rero kugira ngo dukomeze dutere imbere, tunagira n'ubuzima bwiza bwo mu mutwe, twitekerezeho, twiyumve neza uko tumeze. Niwumva hari ikintu kitagenda neza, abaganga baba bariteguye kugira ngo batwakire banatugire inama. Ikiganiro rero tugeze ku musozo wacyo, dushimira cyane Dr. Nyirahabineza Anita, akaba akora mu bitaro bya Karayesi Indera, ibitaro byita ku buzima bwo mu mutwe, akaba anakuriye by'umwihariko itsinda rishinzwe guhangana n'iki cyorezo cya COVID-19 mu bitaro. Mwumvishe yuko rero umubare wagiye wiyongera w'abantu bagiye baza kwa muganga, ariko ubona ko biturutse kuri iki cyorezo ku mpamvu zitandukanye, harimo kubura akazi, harimo kuba abantu barigeze kugira igihe kinini bari mu rugo badasohoka, bigatuma badafata imiti. Abo ni abasanzwe bafite ikibazo cyo mu mutwe, ariko akaba asoje avuga ati nyamuneka, nk'uko insanganyamatsiko y'uyu mwaka igira itariki ya 10 z'ukwa 10 ni umunsi mpuzamahanga wariwe kwita ku buzima bwo mu mutwe. Insanganyamatsiko y'uyu mwaka ikaba igira iti twite ku buzima bwo mu mutwe dufasha abarwayi kugera kuri serivisi z'ubuzima. Ni ukuvuga ngo rero waba umuntu muri kumwe, yaba wowe, yaba umuturanyi, mufashe. Niba ubona hari ikintu cyamuhindutseho, niba ubona ari umuntu mu myitwarire ye, mu mikorere ye hari ikintu cyamuhingundutseho, mufashe kugera kwa muganga hakiri kare. Bizamufasha gukira vuba, kuko iyo uvujwe kare biguha amahirwe yo gukira vuba. Ikiganiro tugicumbikiye aha, ariko ngira ngo kubera yuko uyu munsi utari wanagera, tuzagira igihe cyo kugenda tugaruka kuri uyu munsi mpuzamahanga, ariko no ku ngaruka za COVID-19 ku buzima bwo mu mutwe. Na rero Louise Nganyira rero nshimira Pascal wamfashije ku banga bw'ibyuma. Ubwo naho ubutaha.